Ese kuki batanakubwira ko ahubwo ingurube ngo zari zihari Yesu ngo yazohereje amadayimoni bikaba ari cyo gituma abayisilamu batazirya kwera ko Yesu yohereje mu amadayimoni basi Icyo cyo urakize ako kurakaze ko Yesu yohereje amadayimoni ariko rwose muzasome neza gukoraho ntabwo byemewe urumva kuyorora ntabwo byemewe kuyikoraho ntabwo byemewe haswe kuyirya okay reka icyo njo tukize ho tujye handi yes wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh amina ya rabbi taqabbal allah minna wa minkum kwa yesaya asanga mpageze nyamara Yesaya 66 ku murongo wa 17 haragira hati nange ndanyarutse arata ati abiyeza bakitegurira kujya mu masambu yabo batoya imirongo bakarya ingurube n'ikizira n'imbeba atabo bose bazashirira icyarimwe ati nuko witeka avuga munyumvire munyumvire kandi abantu mujye musoma munasesenguri nge nahageze kwa Yesaya aho ngaho